Ganira n'uriya mukobwa umunota 100. Niba hari ikintu ngiye bwenge cyananiye, ni ukubika ibanga nta mafaranga mfite. Ni ukuri sinzi ukuntu umeze, nanjye nariyobewe. Ibyo ngibyo tuzabivugana rwose ikindi gihe, mbabarira. Ariko Ubu munyereke, urumva? Njyewe bose baranzi na nzi gutera je, nkakora ibintu by'amakomisiyo ku buryo nangisha umuntu, kandi migura inshuti yanjye. Ubwo rero uri umunyamanyanga rero. Twe ibintu tubikora mu buryo bwa kampani. Ubikora ute? Wowe nta kindi kintu kirenze waba usibye kuba imbwa. Uri umwana mubi bwenge, uri umwana mubi. Oya pe, oya pe, njyewe ntabwo ndi umwana muri yo wumvikanye nanjye. Na Mihigo uramukunda? Uriya musore uko mureba buriya sha, byihorere, byihorere, tubireke sida. Ariko Mana we! Tubireke pe, tubyihorere. Koko asubira hano turaganiriza umushyitsi. Ni kuki ugiye? Ni sha, ndebye muri nuza muri telefone ya Mihigo, nsanga ya foto yanyu ngo yariwe na virusi. Yesu, virusi? Ifoto ngo Ese ngwiki? Numva mbabaye, numva ncitse umugongo neza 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 neza. Iyo nkubitwa n'inkuba y'inkinya ngo ni virusi, nasanze yankozeho. Ariko buriya nzagutegurira kandi keza, ugende wizeye yuko nyine waganiye na Bwenge, ko Bwenge azabigukorera byose. Ubwenge yari umwana, ariko gusa ubwenge. Reka nkorohereze, sibyo? Wowe genda ushyiremo courage, utazambira nka ba bandi agafaranga ko sinakubwiye. Do amafaranga ku bakomisiyoneri sibura, amafaranga arahari, urukumva? Akwezi. Wowe ugende, umwana uzamuganirize fresh, umwana umunzanire mu biganza. Uzayama ryari Umuce none? Kwande umuce kwa Mihigo, umunzanire. N'ubundi ariko Buriya yaravuga ngo amafaranga. kwa Mihigo ngo hari inzira mbi, ariko nyine manzi umbwire. Agafaranga akunda kaguha. Uzayama. Agafaranga akunda kaguha, ndakohereza kuri ya nimero yawe, siba muri mobile money, ndahita koherereza noneho. Ikindi sasa. Ariko umenye ko utanyereje yanakwanga. Ndabikora. Ikindi kumva, hari ahantu ngiye kureba bandangiye akazi iriya ruguru, reka ngereyo. Nawe genda aho wari ugiye, tuzabonana, ariko ugende ubikore. Ariko rero nubwo ugiye kugenda na dore nanjye ngiye kugenda, urukundo rw'uriya mukobwa rugendana n'amafaranga. Nutayama buriya no mu mutima bishobora gutangira bikibana, bikibana, bikibana. Njye ntabwo Oya, Oya, amafaranga se ko nyafite? Amafaranga ndayafite, nta kibazo. Ntaribi. Sawa. Sawa bro. Ngo rero ngo ngo nzangwa ndakohereza kuri mobile money. Ego sha, yapfa biribwa n'abapfumu, urumva nzayarya ewana. Ngo ni deal za company ba o haraka. Ako se ubundi cyagiye nyine narabikubajije we tujya kuryama. Ubundi nyine mbwira, bariya abakobwa bose baza hano murakundana? Kagiye mbwira. Wowe ikibazo kikuri mu mutwe muri minsi ni abakobwa. Remi yaherutse kunsura ngo abakobwa. Uravuga komisiyoneri se? Elisa munywanyi wawe aherutse kugera ahangaha, nawe nifite stress nyinshi ngo abakobwa. Abo bakobwa ntabwo nkundana nabo. Oya, njye nyine urabona akenshi nibyo basanga ahantu, sibyo? Sinarubwira, hari abakobwa baza, urumva, bakaza. Noneho ni benshi. Nakubeshye ubwo iyo si ya telefone yawe wasize ucaginze? Birashoboka, wasanga ubwo ari message ziri kuza. Asanga ari za zindi n'ubundi ziba Zidafite zigeze. gahunda kabisa. Ubundi nibyo nakubwiraga rero, hano haza abakobwa benshi, bamwe b'inzobe, urumva, abandi nyine barebare, abandi b'imisatsi yagize gutya, urumva, mbese urebye bose nibo baba baje kureba, niko bambwira. Ariko se Bwenge, rwose reka nze nkubaze. Ni ukuvuga ngo njye mfite byinshi byo gukora muri iki gihe, ndacyafite umwanya wo kukwitaho, ndacyafite umwanya wo gushaka amafaranga, ndacyafite umwanya wo gukurikirana ubuzima bwanjye bwite. Ubwo urumva rero icyo gihe cyo gukurikirana abo bakobwa ntabwo nari nakigeramo. Ahubwo ningera icyo gihe cyo gukunda nzakubwira, ahasigaye ubwo noneho umenye ko ninjiye mu rukundo. Uzi Abo bakobwa bo ntabwo mbakunda pe. Noneho njye uzambwire, noneho njyewe nguhitiremo. Sha Bwenge, ugeze ku rugero rwo kuba wahitiramo noneho. Njyewe noneho uzambwire nguhitiremo, njyewe nguhitiremo umukobwa mwagenda mugahana bikaba mawe. Ariko si ubwo aka kanya waba ukuze ute ku buryo waba ugiye kumpitiramo ari njye mukuru wawe Bwenge? Njyewe uretse nkubwire, uzi ko utanzi buriya nka bariya abakobwa baza hano, buriya nzi uw'umutima mwiza, uw'umutima woroshye, uw'umutima ukomeye, uw'umutima nyine njyewe. Ubwo se ni ikihe Umutima. gipimo wapimishije Wakubaka. kugira ngo uze kuba wareba ufite umutima ukomeye, ufite umutima woroshye, ufite umutima mbese ureba ku isura ugahita ubona umuntu ukomeye n'uworoshye? Uva mubwire ukuntu bigenda. Kandi ni kubera naje kureba nsanga nje kuneka nsanga bagukunda. Nawe noneho njyewe nubwo mukuru wanjye atarampa ikiraka cyo kumuhitiramo umugeni, njye rero reka mbe nihaye ako kazi, noneho njyewe mbe ndamutoranyiriza. Noneho iyo baje ngira utubazo tumwe na tumwe na tumwe na tumwe mbabaza two kugira ngo nsuzume nyine umutima wabo. Ubwo se utwo tubazo ugenda ubabaza nitwo tukwereka umutima ukomeye, umutima woroshye, umutima ugenda ngo wibirindura mu buryo Ukuntu ntabwo mbigenza mbizi. Ukuntu mbigenza nyine, ndabacanga, nkabacanga, nkabavangura, nkabavangitiranya, ngahita ndeba n'uyu nguyu yakwirana na mihigo. Ubu bacanga nk'ikarita. Nzakubwira uwo muberanye. Ugahita ubonamo iturufu. Nzakubwira uwo muberanye, mbwira nje. Nakubwiye ngo nzakwereka uwo nkunda, ese wamutiyemo ntaramubona. Njyewe uriya nazakwereka uwo muberanye rero njyewe. Tuberanye. Iyo baje hano buriya ni njye bakunda gusangayo kenshi. Ese kuba bagusanga hano bivuga ko wampitiramo n'umugeni ntare nagenda ngo mve hano ngende murambagize mushime nze nkubwire ni dore mukobwa Ariko wa nkunda. mugani wa- Hari umuntu ukomanze. Hari umuntu ukomanzera. Ubwenge, genda urebe uwo muntu wasigaye. Ndaje, ariko nkomeze nkubwire ko ako kantu. Ariko si ubu noneho bariyora ko nzi ko Bwenge adakunda kubura amakuru se? Ngwino rero nkubwire akantu nari napangiye. Ndaje rero. Ese Bwenge, amakuru? Uzi amakuru yanjye noneho umaze uyumvisha wahita usara neza, wahita ujya mu bicu. Numva ko hari inkuru nziza ugiye Inkuru kumbwira. nziza se gusa? Ubwo uretse ngo nkinge nyikubwire noneho neza twiyumvase njyewe hakoze ko nyine. Icyo ngukunda. Ih. Ubwenge we.